abana bakakura bazibye abana baziguhinga abana bazimirimo yose ubo biracyariho komo bamubaza ubusa tabiriho bazanye imfuko yindi iko niki iko nukuvuga ngo yego byazanywe niki mukomya guhindura ibintu barashaka kugarura ikinyarwanda kandi ntimugikorere bariya abakobwa bambara biriya umugore akabarwa aragaragara akana kabageraho kagashati urambaye yaturuka hariya ukamubona uko ateye ko abagabo mutabifite murikwije ariko umugore aturuka umukobwa dore umwa wa murashuje umurashuko ateye biriya mwabibucije none wabi Kigali bwo mwabagiye guhima Kagame bagasatura bakageza ngo baramuhima bamuhima se mwana wa yaba nahagurukaga none mbade muri leta nuko ubu ibyo mbabwira mumbajije nibyo uzajya kuvuga iyi baba bigezaga mu nteko ngo babyumve basanga kandi ataruve ubuse ndabibeshya ngo bigirire uri uwo mugana mukaributare uri uwa mugakundana mugatumanaho ntitwari dufite inzandiko nk'abatama basu twatefuta inzandiko ntitwari tuzi kwandika cyangwa ntuza telefone ukagira umwana wawe se nkawe niba uri umwana wanjye uzangire kwa garatsiya uzajye kumusura turi aho ko mudaherukana urumva ubuzima bushingiye ku muco ubuzima bushingiye ku muco ni ishuri ridusogongeza ku muco w'abaduciriye inzira kugira ngo tugaruke ku isoko hamwe dushinze imizi y'imibereho yacu ntawe ushidikanya ko umuco wacu ari igicumbi cy'ubukungu tuvomamo ibisubizo ku buzima bwacu bwa buri munsi u Rwanda rwagiye rurangwa n'amateka atandukanye mu myaka yo hambere bityo iyo urubyiruko rubyiruka rusanga ababyeyi bakuze bagiye banyura muri aya mateka hari icyo bigenda bibafasha cyane cyane mu gutandukanya cyangwa kugereranya ibihe bya kera n'iby'ubu by'umwihariko mu bijyanye n'amateka ururimi ndetse n'umuco umubyeyi mukazi atuye mu ntara y'Iburasirazuba akarere ka Bugesera uyu mubyeyi ufite imyaka ibarirwa mu 105 icyo yibuka nuko ngo yavutse ku ngoma y'umwami Musinga ikindi yibuka n'uburyo abanyarwanda bari babanye muri icyo gihe nibyo yaganiriye na munyarukumbuzi Emmanuel abantu barabanaga cyane umwana nkawe iwacu iwanyu ari bwana mukare ibutare iwacu ari inaha ariko ba papa babana ibwami cyangwa babana mu batware kugira ngo ibwami bari aho ngaho gusa aribo batunze abantu n'abatware bariho kwa ba rw'ubusisi hariho kwa ba kayondo hariho kwa ba rw'utegene abatware bariho bafite abana nkamwe bafite abana babo n'ababandi batunze abantu ku misozi yabo noneho abana bakamenyana ubwo abatama mutama kaso akazi wacu akahasanga mutsanya nkamubona genda namwe mukazana nkamubona tugakina ibyo abana dukina buke nanjye nkajyiwe nanjye cyanya abandi bana noneho rero abana baba rusange abana bagakundana bose akazaza akamara iwabo inyuma iminsi tashuri ryariho
hari witorero kimkabi no mu batware abatware bafite abana nkamwe babana banyu nabo bakabatora bakajya mu itorero abana bakamenyanira bagakundana uko uruwo mukana mukari butare uruwa mugakundana mugatumanaho twari dufite inzandiko bankabatama basu twari dufite inzandiko ntitwari tuzi kwandika cyangwa ntuza telefone ukagira umwana wawe se kawe niba uri umwana wanjye sangire kwa garatsiya uzajye kumusura turi aho ko mudaherukana urumva abo nabo batwe baturage batwibwe tukamenyana dutwe abana b'abaturage bo ku musozi bakaba bateraniye iwanyu mugakina noneho aba bahungu bakiga kujya kurasa imbeba bafite uduheto twabo bakiga kumasha kumasha ni iki urabizi kumasha afite umuheto bakamasha nk'igiti kuko ari byo torero bigaga igiti cyaba kiri hariya cy'umutumba uri aha ngaha ugafora ukagihamya ubwo warashe intego rero ukavugwa rero ukamamara yuko uri umuhanga urumva mwese muri abana mwese mukabirushanwa abo nabo mu rugo rumwe abo ni ku musozi abana bakuririra imuku bakaba bateraniye n'abanjye hano bakajya kumasha nyine ngo tutakavarisa imbeba bagahamiriza bakeka guhamiriza mu itorero abanyetorero ariko n'abatorwaga no mu batware cyangwa ibwami ariko abaturage bacu twebwe twabyigiraga abana bacu babyigiraga imuhira ibyo gucamo abanyarwanda ibice ngo hambere nta byabagaho abanyarwanda basangiraga akabisi n'agahiye ngo igihe kiza kugera bizanwa n'abazungu kubera inyungu zabo yazanywe n'abazungu kurobanura abantu ariko ubundi kera uko si ukuboko izo si intoki se eshanu se uko abantu bavutse babyabona umuntu noneho akabyara abana umwega ryariswe serwega yitwaga serwega noneho bakitwa rega noneho garatsiya iyo nzabyara abana bakabyara abandi bana bakitwa bagaratsiya urumva abanyiginya abega abasobe amoko ni menshi ariko bakomokaga ku muntu umwe ise wababyaye ari umwe bakwitirwa ubwo bwoko abasinga musinga umutsobe ni mutsobe abagesera ni mugesera umutama wa kera iseku bakomoka ni komoko yaje bukeye abazungu aho baziye bashaka kutujambura niba bapfutse umuhutu umututsi umutwa amoko umutwa akomoka ku mututsi umuhutu akomoka ku mututsi n'umututsi akomoka ku muhutu icyo amoko yacu yajambuwe twari tubanye igihugu cyacu mbese amoko abami ba kera bajya kugarura u Rwanda mujya mubyumva mujya mubibaza igihugu cyanganaga gitya bazanywe n'uko bavutse ari benshi uru Rwanda ntirwariho kera twazamuwe n'umwami n'abami ubugesera bwari bufite umwami wabwo
Igisaka cyari gifite umwami wacyo kimenye ibihugu byose ariko nabo baraje hanyuma cyaratowe nk'uko baturagura noneho rero u Rwanda rukura rutyo rukuzwa n'amaboko yarwo nk'uko mwakujuje u Rwanda ubu mwakujuje u Rwanda rwari rugiye. Muri iyo myaka yo hambere ngo hariho umuco wo kubana neza mu Banyarwanda. Ucya mbere ni urukundo. Nabikubwiye. Ni ugukundana. Abana banje bakabana n'abawe. Ariko ntibari bakitse bose. Bara baturage n'ubu biriho. Ariko abana bakabana neza nk'uko biga amashuri. Abana bakajya hamwe bagakina, bakiga kumasha, bakiga gukirana, bakiga gukurukira mende. Ntibiki ibyo byo inzigo ntizariho zajuba. Ibi byo kwishana zajuba. Ntabyariho. Uyu mubyeyi mu kazi asanga inzigo zagiye ziranga bamwe mu Banyarwanda zaraterwaga no kwikanyiza kw'abazungu babibamo Abanyarwanda amacakubiri kugira ngo bigarurire u Rwanda. Ishari abazungu bashaka gutunga bashakaga kugarura u Rwanda ngo ruhere sibitinye none se bashakaga kugarura u Rwanda ngo rububura mbega bitegekere abagufi babaturaye ngo bagira ngo babagire inkorofani baranga nabo niko gushaka independence bariyangira ku Rwanda rwabo rugenda ngo babagire ibikoresho kandi bari wabo bari bicucuke honese iwabo bataraza ntibari bimereye neza se umuhutu se yaga ku mututsi barashingiranaga umuhutu akarongora umututsi kazi umututsi akarongora umuhutu cyane byavugwa ngo umuhutu abatwa babagaho bakabakinamo bagakinamo bitetera kumererwa neza bitetera ntacyo bitaye icyo cyatumaga bitwa abatwa bagasega bakaseka bakabashinga mu batware abatutsi n'abatutsi b'abakene ugira ngo u Rwanda rwari rukize rwose cyangwa bari abatindi bose. U Rwanda rwo hambere ngo rwari runini rugenda rwigarurirwa n'abazungu gahoro gahoro. Ubu ku Rwanda kugira ngo rugarukira rwagera gakora twari dufite ubugande i Masaka twari dufite igisaka hali misatsi y'umwami byagaruwe n'iki abasungu noneho barema imipaka baje habanje abadage ntacyo bakoze baza basanga umwami barabana neza ntibagira icyo bakanga ntibaza bateranye ntibaza bagira bati abadage ariko kera ngo uko babivuga abazungu baraje ngo abazungu baraje noneho ikageyo ngo ikageyo umuzungu arahakambika atumira Rwabugiri ngo babonane. Rwabugiri kera rero hari ibintu bahanuzaga noneho agiye kugenda asanga umuzungu yaragiye niyo foto n'ubu Rwabugiri aragaragara mu mafoto asanga umuzungu aragiye ati yanyihisha ni umuzungu wa mbere bucyakurikirwaho n'abadage. Abadage baza batura mbega nk'uko tujya gushaka ibibanza ahandi abadage birwanira n'abazungu bene wabo ababiriki kiriya gihugu
cyari cyiza natwe tukije cyari cyararaga ngo Rwanda rwari rwiza rwabanje mu Bahinde bakaca bazana ibintu baza kugura bagira bate niba babanjije kureba Rwanda bakurwanda bikeze no kujya biba Abanyarwanda abana b'Abanyarwanda bakajyamo bakabajyana kubagurisha no muri Amerika cyane cyane muri Amerika ubwoko bw'Abanyarwanda bwinshi batwaye twajyaga tubisoma no mu bitabo turakabibona uko batake noneho birukana ababirigi rero bararwana hariya natwe tuhaje bararwana ndetse abanyarwanda barwanira abatake cyane baranabaherekeza abazungu ababirigi baratsa barabanesha babana n'umwami babana n'abantu buke badukana kuzana amaboko ese buko ni iki ababiri amaboko y'ibyo bavugaga abatake niba batanye umuzungu bwana kweri umubiri ariko niba batangiye amashuri i Nyanza noneho rero abana bari ku mashuri noneho rero bati amaboko bazana amaboko ariko ku Badage nabo ngo bari bazanye impiya ngo ni ugukiza u Rwanda impiya z'amafaranga zikitwa impiya ababiriki baje bazana ibyo by'amafaranga noneho bakaniwe wowe jya kuzana abana bawe ufite abana bangahe akavuga uri iki uri umuhutu uri umututsi umunyarwanda oya turashaka icyurizo akavuga cyagisekuru cya muhutu akavuga ko ari umuhutu akandika abana aho ibyo biva gusora noneho umubare w'abana bawe abatutsi u Rwanda rwari rwiza rutunze rwose abafite umutima mwiza n'imvura ntikwira u Rwanda rwose abafite inka babakene abatazifite noneho bakabahamagara ngo nibaze biyandikisha ubwo nari ahubwo si ubundi ku bw'Ababiligi bakabahamagara uri iki ndi umunyarwanda ubwoko bwawe ndi umuhutu utunze iki utunze inka zingahe niba ari ebyiri uri umututsi akaza no kwa Garatsiya ubwo bahamagawe baraza bari kutwira bariyandikisha uri iki ndi umututsi utunze iki ntacyo ndi umukene uri umuhutu biba bityo buke begera kuri Musinga Musinga ati mbese ibi bintu muzanye byo kudobanurira abantu n'ibiki mubaha ubwoko butari ntabwo mbyemeye atangira rero batangira gukura niba batangiye imipaka Uganda twari tuwa Masaka na cyagisanze kirekire twavugira arahafitigwa bash batangira umupaka akagera umupfumba hakurya n'abongereza hakuno n'ababiriki sayire harahaci mukoto ngomazi bukafu hari u Rwanda ngo kuko u Rwanda rwatangiye kumererwa nabi kugeza noneho bashatse kurukuriraho rwose bakuraho Musinga
kuhora cyane tutahigwa rimwe afatanya na afatanya na baba twari cyuko neza kucyarikisha aba nyarwabazungu bazana kimisiko bakaje imisiko bayikore ku mutwe amasanduku n'ibindi babahaye bagemurira abandi bazungu babo b'i Burundi bakagenda ku maguru babyikoreye cyane utahigwa rabya niko iti kugira ngo abantu bikorere bava aha ngaha bajye i Burundi n'amaguru bashonje bera ibyo simbyemera ubwo bakuyeho akazi mujye mubaha amafaranga. Mu bandi bami ba kera mu kazi na none yatubwiye ko ari byinshi cyane yibukira ku mwami Rudahigwa. Ntacyo tutagurukiraho yategetse u Rwanda neza akuraho akazi gukora badahembwa ariko abazungu baraza babicamo amakuru kwanda rumena none tutamwibuka kuri ibyo se twabwibuka kuki. Mu muco warangaga abanyarwanda nanone ngo harimo gutarama hambere hakaba hariho abaterambabazi. Twifuje kumenya abo baterambabazi bari bantu ki. Ntabwo mujye mumva babavuga bari bantu ki eh bari bantu ki sinza babari bari abantu bari aho gusa murasa n'abapfuke mu mahanga bati koko abana b'umurambabazi bari bantu ki none se bari abantu nk'abantu haguruka kwereke reba kuri iyo shusho iyo foto reba abo bantu bayitegure ko bari bantu namwe mubona nabo ntimubabwira abo bantu tubabonye ndababonye ndababonye uko rero kaba batera mbabazi rero bakiriraga umwami bakatarama bakagira iminsi mikuru iminsi mikuru yaba kamakatwa bakaza kandi ntibajyaga ku gasozi oya hari ibikino byaba ku gasozi kabiriye ubona kabikino byaba rero urababonye ndababonye kandi ndaripa ndiwe ndagira ngo noneho mutubwire kurimba abantu bagasa neza byo byagendaga bite bakoraga iki abantu bagasa neza none se umuntu yamerewe neza yasa nabi kubera iki ntiwabonye uko mwansanze se sinabyanze ubu se ndacyaza uko mwansanze ubu se wakiba uturiya ni wa wundi nasanze hano kurera ubutekeweho nuko nshaje sinabona imisatsi ngiyo yarahindutse imisatsi yabo yarugoze amahembe dore kari bakasokoza imisatsi bakarimba ku munsi mukuru niba ari umunsi n'iminsi mikuru y'abazungu ahiziye barahamagarwaga bakagira iminsi mikuru bagatarama bakaririmba indirimbo z'abazi ko bataririmbira ku gasozi abatenambabazi ntibajyaga ku gasozi hakaba rero n'abakobwa kuko abaturage bakajya mu mikino nk'uko ubibona hari ariko nabyo ntibyariho nta byariho by'ibikino byo ku gasozi n'abaturage bo ku misozi abakobwa bari imuhira n'amashuri ntiyari ahari abakobwa b'abaturage bakategura iwabo
bakabaha imice bagatekere wabo no guhigara bahinga tabu kokoje gakugaso ahubwo bakagenda ni mugoroba gutera intabire bakakorana abandi bakoga bandi bakagenda bakabafasha bagatera intabire naba abandi batwebwe imbigo sigiye kusubiza twajyaga he twakomaga imuhi tukaboha tugataka tukabumbira ibibo bitabona ibibumbira ntibimubi ariko muje mu Kinyanza kureba imizi kureba uko igihugu cyari kimeze ibyo by'uko abakobwa bakoraga nka babaga babajyaga ku gasozi ukabyiruka wicaye imuhira uboha gusa gutaka kurya isoko bakwigisha guteka inzoga wigisha guteka iyo yitegereje asanga muri iki gihe turimo umuco nyarwanda wa kera ugenda utakara cyane cyane mu rubyiruko ubu iriya televiziyo yavugaga bazanye bashyizemo akuma kavuga u Rwanda ibyo Rwanda nta bya bindi by'amahanga hari indirimbo muri radiyo ikivugwa y'u Rwanda iyo yabata uhorere muko biracyariho hariho ibinyamahanga n'ikifaranga n'ibindi by'intuza hari ikinyarwanda kikiri ku isi hari ukwambara kw'abakobwa hari ukwambara kw'abagore ubwo biracyariho kandi mu birimo ubwo se murakora ikinyarwanda mu kibaza kandi mutagifite n'ukuri yaba nahagurukaga mbadi muri leta ahubwo bakamfunga murakora ikinyarwanda kandi mutagikorera mutagishaka abana nta mwana ucyumvira se na nyina nta mugore ubanye n'umugabo neza kuba kuri ubu ingo zimwe na zimwe zitabana amahoro ngo abona naho ari ugutakaza umuco ariko kandi ngo abona hari impamvu ibitera umugore yakorera ku rugo kuba umugore n'iki umugore yakorera ku mugabo umugabo akajya guhaka umugabo agashaka akajya guhaha aba baturage bagafatanya mu rugo bagakorera urugo rwabo bakarera abana babo neza bakabatoza ubukene bwabo abana bakakura bazi ibyo abana bazi guhinga abana bazi imirimo yose ubu biracyariho ko muba mubaza ubusa ntabiriho bazanye imfuko yindi iko niki iko ni ukuvuga ngo yego byazanywe niki mukomya guhindura ibintu barashaka kugarura ikinyarwanda kandi ntimugikorere ukuri kandi ni mwebwe sekera ko ndikora n'abandi pa mwebwe ibyo mwasanze muvukemo n'ibyo mukora nuko ibyo kuko u Rwanda uko Rwanda rumeze kuko abaturage b'abakene ntibari bakize bose mu Rwanda bariho kandi n'ubu barahari bakigumira imuhira bagakorera iwabo bagakubura bagategura teka inanasi bakajya guhinga akamenya ibyo muhira akibohera imico zategurwa mu nzu iwabo bari batarazana amasimu abakobwa ugasanga urugo ni rwiza umuturage none se ubu biracyari umukobwa arabyuka agenda mu gitondo iby'imuhira by'iwabo arabibwirwa n'iki umugore arabibwirwa n'iki umugore ngo arubatse urwo ararongorwa bakoresha mu gitondo batijya muri Amerika tuguzwaye ubutumwa umugabo asigaye aho ubwo ni ukubaka ubwo ni u Rwanda namwe mbyumve uwo mugore se nzafite yego ni ugukorera amafaranga mwese noneho
ntayakorera nta kigali resa yukorera ntiyabahaza ubwo se ntibakoraga ntibaryaga ntibari batunze ntibari ntibareraga abana babo abagabo babo ntibajyaga ibwami bagahakwa hanyuma ukazagabanya inka bakayizana ariko ari mu isambu yahinga neza imyaka myinshi se mwana wanjye murambaze isoko ryarahoze ariko hari ibigega umuturage umukene akaba afite ibigega mu rugo akazagura ibishyimbo akaba utungwa n'inka z'imyaka ye gusa bakazimuhakaho ariko ntawe uzimutegekaho umubyeyi mu kazi asanga ngo kugira ngo umuco nyarwanda ugaruke bisaba ingufu za buri munyarwanda kugira ngo tumenye iby'amahanga ariko tutibagiwe n'iby'iwacu mu Rwanda inama nabagira umva yaba nategekaga inama namagira n'ikinyamahanga nikibeho n'ikizungu nikibeho amashuri nabeho no kwigisha nibibeho ariko n'ibyacu byicika hari indirimbo zikiriho ubuzaza rubanda ihorere mukobwa ubaye hari ibikiriho hari ibyo cyumva ibitekerezo by'ibitaramo hari ibyo cyumva iri joro ejo bundi naratse ijoro ryejo niho habaye igitaramo kuri iriya televiziyo bashyizeho ngo bavuge igitaramo mucyo umuntu ngo biriya bashyizemo ngo ntibigire amafaranga makeya bivuga u Rwanda gusa bavuga ikivugo cya Rudahigwa bavuga ikivugo ndarira ntekereza uko byari bimeze koko ari i Burayi ndarira koko byose biracyariho wa mwana we niba nzi indi gitekerezo cya kera ubwo se ndakibwira wowe kikubwire nk'ibyo biraha waje kubimba mu kanwa kawe wowe wagenda ubyibuka utafite aka kabikubwira wagenda uza n'ibyawe none icyo nabigisha se ni iki nimumenye ibindi iby'umuco wacu simbivuga ngo mutore iby'ikinyarwanda ntimwabishobora nimukore byose menye kimenya n'iki kikwibagirwa ibyawe gutora iby'abandi ibyo bikino by'abakobwa babyinaga bikaruke bakine aho umukobwa uko yitwaraga akwitware biriya byazanye sida murabona ari byo ese izabonera uzajya mu bufaransa uzi ko umugore wawe cyangwa wo kujya kuza uzagenda rero wifungishije rwose siti zarorera umukobwa kugira ngo umukobwa ajye ku gasozi abakobwa bari batwara inda z'indara mu gihugu mu mwaka ukumva bakavuga umukobwa watwaye inda y'indaro ikararanye mu bindi bihugu bakamujyana mu kivu mukaba bashiga n'abanyarwanda bakazi benshi buryo ubona basayirwa babaye beza n'abo bikuriraga mu maso badapfa bakababuza gupfa bakabatoragura ariko base babahari umwana wabyumva nk'umukobwa nkugarutse arahanaka reka batazajya kwica koko ku bijyanye n'umuco w'imyambarire yagize icyo avuga ku myambarire ya bamwe mu bagore n'abakobwa b'ubu bariya bakobwa bambara biriya umukore akabarwa aragaragara akenda akabagera k'agashati urambaye yaturuka hariya ukamubona uko ateye kw'abagabo mutabifite murikwije ariko umugore aturuka umukobwa dore bariya wa murashuteka umurashe uko ateye biriya mwabibucije none waba i Kigali bo ngo bagiye guhima Kagame bagasatura bakageza ngo baramuhima bamuhima
mwana ba yaba nahagurukaga none mbade muri leta nuko ubu ibyo mbabwira mumbajije nibyo uzajya kuvuga iyo baba bigezaga mu nteko ngo babyumve basanga kandi atarufe ubuse ndabibeshya ngo bigirire Ni ishuri ridusogongeza ku muco w'abaduciriye inzira kugira ngo tugaruke ku isoko hamwe dushinze imizi y'imibereho yacu. Nta ushidikanya ku muco wacu ari igicumbi cy'ubukungu tuvomamo ibisubizo ku buzima bwacu bwa buri munsi. Ahari uzumva ubutumwa butandukanye n'ubundi. Uzumva umwuka w'ubuntu wongeye kugaruka muri wowe. Uzongera kumva icyo kuba umuntu w'i Rwanda aricyo. Uzongera kumva iki kintu cy'i Rwanda aricyo. Iby'imbuto nkuru z'u Rwanda abantu barinda ubuzima bwabo. Uburo, amasaka, isogi n'inzuzi. Kurikirira ibyigisho maze ukiranuke n'ibikubuza amahwemo. Nta muntu uratugana avuga ngo yagize ikibazo cy'amaruzi uko yaba ameze kose. Bibi biryano, bibi bitegano, bibi bitongerano, bibi bihuherano ngo maze ntitumenye uko tumugenda. Oya ni ukuri namaze imyaka ibiri mva mfite n'ikibazo cy'umutwe ukomeye n'umugongo ariko ubundi muzima rwose. Amavuriro yose narayirukanse ngarutse mu by'iwacu nisanga nkizi cyago nari. Nibaza rero ko urugendo rutanga rw'amaboko yakoze ari ukubanza kumenya ikibimutera. Ubuvuzi twatangije ni ubuvuzi buvura umuntu uko yakabaye wese nyuma y'igisobanuro gishya cy'umuntu. Kuko nasanze abakurambere bacu bari bazi umuntu no kurusha twebwe tuvuga ngo twaramwize. Bakamenya imigenzo bari bukore kugira ngo babe bamuremye mu ntekerezo, mu mwuka we, mu mubiri we abameze neza. Ndavuga ngo umuntu ninde atandukanye ubugira kabiri bwa mbere nawe ubwe. Kuko ni nyabutatu agizwe n'umwuka, intekerezo n'umubiri. Iyo umugabane umwe wakozweho, umuntu uko yakabaye wese aba yakozweho. Bwa kabiri umuntu ninde atandukanywa n'umuco. Muzumva ko mu buzima burya nta kibazo kitagira igisubizo. Bagaragaje ko nta buganga butagira ubuganga huzi, nta bisare bitagira amasubyo, nta joro ridacya, nta maroza atagira ikirogora, nta kuzinga kutagira kuzingura, nta kibazo na kimwe kitagira igisubizo. Nabigaragaje mu mabara makuru y'u Rwanda, umweru n'umukara. Ibyigisho by'ubuzima bushingiye ku muco mubigezweho n'ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco, aho muba muri kumwe n'umwigisha w'ubuzima bushingiye ku muco muganga rutanga rw'amaboko. Uyu akaba ari inzobere mu muco, amateka, imbonezabitekerezo, ariyo filozofia n'ubuzima bwa muntu bushingiye ku myizerere, imyumvire, imitekerereze, imyitwarire ndetse n'imigirire. Yabona ni mutoza abana bacu ubuzima bushingiye ku muco. Abantu nibongere bagaruke baba abantu b'i Rwanda, bagarure ubuntu muri bo. Ufata umwanzuro umucyarumurage wazigiwe n'abakurambere.